be umutima wanjye urimo uratera wanka wampindutse nk'inzanga wampinduye nk'inzanga yoshu kurimo guseka kandi mbona nanga umuntu useka ubusa be akose mana urukundo nkukunda urumwe rukumbi mu bakobwa igihumbi ukomera ame ni nka zahabu umurira nka diyama ni wowe niyumvamo mu mubiri wanjye komera akotsi kabazi iyo turi kumwe mba numva nta n'umwe nzi mu bantu bose nagiye nzenguruka ndebe nenenena urukundo kazuba kanjye umeze gute biraho tu ndagukunda cyane cyane urakoze kumukunda ukuri kw'Imana ni itegeko ry'Imana uteye neza akose mana ngo ndamburira ibiganza yowe rukundo rwanjye Mana we ndagukunda umutima nyiri gutera nk'urushinge rw'isaha amasegonda nyine wubwire uhagarare bataza kukwandikira umuvuduko Sofiya irahari naho ngira nimba Sofiya yubaha ushobora gukunda wihuta ukabikarangira bakwandikiye umuvuduko nahubuka mperutse gukora ikiganiro ndi kuvugira abantu ni mujye mukunda mwabanje gushishoza aho uri kuza wihuta nisubona ntagukunda niba zo kukwandikira ubona ntagukunda ntuzavuge ngo ubona ntagukunda data Gorozine ndi umwana mubi ubona ntagukunda seriyo twe abahungu sha turabaza abahungu turabazi izina ry'Imana umva seriyo abahungu aha umeze neza ngakora ku mutima wanjye yenda rimwe abahungu ndabazi rimwe do abahungu ndabazi kora wumve asuba nta kintu ubona wowe ntacyo ese ko ndeba wagira ngo hari ikintu wari witeguye niteguye iki ubona niteguye iki ntabwo hari ikintu witeguye shu ariko wanjye ugenda gusara ntabwo ari gusa ese ko ndi utangiye kubyimba nk'inzovu kandi uzi ko ubanza ufite ikibazo cyo mu mutwe mu mutwe noneho njyewe urarebye ubona ndi umurwayi cyanyabyo akubakuruze ntiyakarabye koko uzi ko babimbwiye ukuri usanga rwose ufite ikibazo mu izina rya Yesu rero ntabwo nakwishima aje wiririmbishwa uturirimbo wahiye